ariko ubwo ngubwo nanjye ntuzongere kwirirwa umbwira ngo imisumari y'igitanda ngo imisumari y'igitanda ese icikwa n'iki ko tutarara icikwa n'igiki ariko se ibintu ndi kumva uvuga ngo cyangwa mu kabari bw'iki ni ishyari ariko ry'uko nakwanze wumva ko nakametera cyane abakobwa uhora winjiza ninjiza umugabo mugenzi wawe urasakuje warangiza ngo ni umukozi wakunaniye ahubwo nawe warananiranye warananiranye nubwo uri boss reka mbikubwira imbaraga byero ushaka tugendera hirya mu bisanzwe ntanzo kaje nkunda kunywa gusa nyine nanjye no kukubwira inama nk'uko nyine uri umuvandimwe wanjye umajije kwinjiza abagore benshi rwose iyo mbafungure ntujya untuka ariko nafunguye umukozi w'Imana urarakara nukura ukamwitaho umugabo ameze nk'umwana uramushaka se ngo ujye uze muguhe cyane aho ubundi ni ukuri umva ngende ndumva iyo nama ariyo kumva ukuntu twabigenza nibyo ariko nibyo umva ntamaze neza n'ubu nagiye kuzongera reka ntahe uducupa tungana nitwo dutumye uzongera aya kantahe okay nari uragera tagura menya ndagwa no nakubona aravuga ngo ukira bose umunsi ko mbona ndakara utari no kunganiriza byagenze utera ahubwo reka kubaza ndaguhaye uburenganzira bwo gukingura ntabikomeye nta muntu wabumpa ariko njye ntabwo nakumva umuntu akomanze kuko njye urabibona ntabwo wakanga gufungurira umuntu nizo nshingano zanjye none icyo njye ari na pasiteri gusa ibyo bintu bibaho hano ni kwande ni wawe rwose ndabizi bose hanyuma ninde ugomba kuguha uburenganzira bwo gukingura hariya ni wowe ariko nese ngiye mu gihe abantu bansuye nananirwa kubafungurira reka ngenda kubaza ni hano ni kwande ni kwa Peter mu rugo iwe rwose ngenda byumva ko ari iwawe hanyuma ninde uguhaye ubwo burenganzira ntawe wabumpaye dore pasiteri ntabwo yari kuza ngo nanirwe gufungura afite ibitabo by'Imana pasiteri agomba kujya gukinguza mu rusengero ntabwo agomba kujya gukinguza hano ntabwo uhaye uburenganzira ese ngiye ko pasiteri nta gahunda twari dufitanye namenye gute ubundi ko yaje yakomanze njya kureba nk'umukozi wawe hanyuma ninde wamwinjije ni njyewe wamufunguriye none ubwo urumva atari wa mafuta yagiyeho ubwo gahunda se we mwari muyifitanye njye nta gahunda nari njye nakubwiye ngo mfitanye gahunda na pasiteri oya njye ntabwo mbizi niba muyifitanye ariko gahunda ubwo ni iki ni wowe umugore wa Kalisa tugiye guhura kanegeye mu bite majo ameze ashaka ibintu byagenze neza ese neza tubona urabona bimeze cyane ndabona ibintu byabaye ntazi ko bimeze ese ubundi nkubaza urumva wakuvugaho ibintu byinshi byo bitera kandi tuba hano turi babiri urumva ni wowe mwari mufitanye gahunda hanyuma njye nari kubwiye ko dufitanye gahunda na pasiteri ariko se ubundi ko numva wamurakariye abakobwa bose mfungura kubera icyo utajya ubarakarira
wabonye afite ibitabo by'Imana uravuga ati reka kandi Joe urananiye njyewe ntabwo nakunanira ntabwo nakunanira kuko byose n'uwo bitera umajije kwinjiza abagore benshi rwose iyo mbafungure ntujya untuka ariko nafunguye umukozi w'Imana urarakara mbese ibyo biba bikureba se ntabwo biba bindeba ariko ubwo byakuzanya ibyo nabyo birimo ariko gufungura birimo si twabyumvikanye ariko gufungura uwo nabikubwiye nakubwiye ngo mukingure nese njye nta gahunda twari dufitanye urumva ikosa atari ryawe reka nkubwire rero sibyo nimba ugiye kuzabikingura buri umwe wese winjiyemo hano akazi karakunaniye oya ntabwo natazanyirukana ntabwo kananira rwose ubwo ndisubiraho ariko umenye uko amakosa ari ayawe njye nakubwiye abantu bose mfungurira kubera iki urari we wasariye iki bamvuga hari numve ko mbwira ko umugabo wawe umushima umugabo mu rugo tumwikozaho yewe n'umwana numva ko ntazi ukuntu bimeze ariko wa mugore we nta soni ufite kuki ureba ibintu bitakureba ariko kandi rero ubugore bwo muri karitsiye njye bujya bunsetse ubu wiyambarishijwe ubukabutura uje kureba nyiramataye wagowe ngo ujye kureba ikintu ibyo arimo cyajya nyine narinje no kukureba no mu rugo saa sita hari niba akabyaro ushaka tugende harahijya mu bisanzwe nta nzoga nkunda kunywa gusa nyine narinje no kukubwira inama nk'uko nyine uri umuvandimwe wanjye nanjye kugira inama nk'uko uri umuvandimwe wanjye nyine umwana umwiteho umugabo wawe umwiteho umugabo arazinze si ubizi se ni ukureba ukamwitaho umugabo ameze nk'umwana kugira uramushaka se ngo uze muguhe oya nta mugabo wawe nshaka nzashaka uwanjye urabona ndacyari muto nzashaka uwanjye ntabwo nshaka kuzongera guhura nawe cyangwa ukaza mu rugo umbwira ubugambo dufite 12 oya kuvugira inama nibyo birakenewe ubutaha ariko rero njye nakugira inama ga nyine ukifata neza mu rugo inama nakugiraga rero ngaho murabeho sawa urakoze sawa ewe abagore b'iki gihe nyatari urebe nkubwire pasiteri ntabwo namushakaga hano sibyo turumvikana ndabyumva biba ubwa mbere n'ubwa nyuma ariko ubwo ngubwo nanjye ntuzongera kwirirwa umbwira ngo imisumari y'igitanda ngo imisumari y'igitanda ese icikwa n'iki ko tutarara icikwa ni igiki cyica ubwo rero nanjye nta muntu nzongera gufungurira utampaye ode yo kumufungurira ubimenye n'umukobwa wese uzajyoza nzajya mbanza nkuhamagare nkubaze kuri telefone wihaye uburenganzira hano oya ntabwo mbwihaye ariko none se ko nafunguriye umupasiteri ukamakanya umukobwa niwe uri kuvuzaho induru ibyo ariko ntabwo bikureba ntabwo bindeba ubwo nanjye ntuzongera kuntuma imisumari yo gukora igitanda none se akandi kazi kawe ushinzwe hano ntabwo none se ubwo wowe umupasiteri kandi dore ibyaha mpora nkubwira wahindutse waba uretse uriya mukobwa uzaba ureba ibintu bazajya bagukorera abakobwa uhora winjiza ninjiza umugabo mugenzi wawe urasakuje warangiza ngo ni umukozi wakunaniye ahubwo nawe warananiranye nubwo uri bosi reka mbikubwira mpenzi we muraho neza muraho makumyabiri neza nta kibazo ni karibu murakoze bana mwadusuye twabasuye mumeze mutereye tumeze neza biko byagenze se none se ego ko wahabwiwe n'iki hano urumva kwa matayi urumva iryo zina rirazwi suko hayibwa guteze washobora ngo tudashaka kwa matayi reka umuntu arahibwira ambwiye ko ari ukwireba muri mirware hasi sinakubwira hari itara sinakubwira byose nahungabana cyane kubera Imana nyine Imana nyine yabigenje neza tubona bimeze gutya nyine tumeze neza ariko meze neza mu rugo baraho none se ntabwo urashaka cyangwa cyari umusore yewe ntabwo byoroshye ibyo hanze aha ndacyarebareba hari ibyo gikemura uracyari umusore abo nawe urasanga uri muri babandi babamaze ngo mpanumve none se wari kunsiga ubundi bikaza kugenda bita byasanye
ese ni ibiki bya kera rutangiye kubigarura gute ariko ubu ngubu uko wabaye inshuti uko inshuti y'umuryango bya kera wibigarura n'ubundi rata nibyo nuko rero Kalisa ameze neza nta Kalisa aryamye n'umwana utinzeho ahubwo iyo ubanguka umusuhuje kandi abananiwe ntabwo namubyutse ahubwo uzagaruke akita mu masaa saba saa sita nta kibazo ko mbere yaho umuntu aba ari mu mirimo nanone iyo bigeze saa 10 bisa nabwo bitashoboka hanyuma umusuhuzeho nzamubwira uriwe akomeye ibyo dusura nta kibazo nuko rero se kuvuga nkaho hari akantu umugabo araryamye ubutaha nzamupresenta inshuti yacu si bisanzwe nuko rero bitasameza reka birahari ko umugabo wawe arakora akazi ko mu rugo uramufurisha bya bindi byanyu umwana niwe umukorera bya bindi by'isuku ntabwo gishobotse muri iyi minsi myandi magambo nawe se ushaka gutera ikirenge muri cya babandi se cyangwa amataye yahindutse undi wundi ndabona ushobora kuba ufite ikiburi muri ino minsi ariko oya ntabwo ari ikiburi bose hanyuma njyewe rwose ntabwo icyo ngicyo ari ikiburi umupasiteri ashobora no kugusengera ugahita ujya mu mwuka ugakizwa bari abantu uhora winjiza soro ese hano ni mu kabari nubwo ari n'iwawe reka mbikubwira hano ni mu kabari ibyo ntabwo bikureba ntabwo bindeba ariko nanjye ngomba kukubwiza ukuri ni kubera icyo ubundi urari we turi gushwanira abakobwa bose winjiza ko tutabashwanira uzi n'ikindi uhereye none sinayanguhaye amafaranga yawe waraye yampaye uhereye none ubu tuvugana umunsi wari ugezemo ndakwishyura oya bosi basi mbabarira ngiye nkusabye imbabazi mbabarira basi se mfukame kugira ngo ubone ko mbabarira nise ako nawe rero tuzajya tuganira nurangiza uhita ugira ibintu intambara ngiye nsabye imbabazi mbabarira rwose dore ntago nzongera ahubwo wowe ikintu mbwiye cyose nzajya ngikora kandi ndagendera ku itegeko ryawe ubimenye rwose ndagendera ku itegeko ryawe rwose ntago nongera rwose ubundi ibyo biburu ubikuye ntago nzongera rwose ntago nzongera rwose rimwe na rimwe ugihinduka kananga nkabona nkazi ibyawe kandi ushobora kuzandaburiza ubu hano hanze ntugenda ubivuga we ntushaka ujya urya abana ariko nanjye iyo nzakuzanira uzaba ureba igihe nabivugiye baburetse uzabibona ntugire ikibazo uzabibona uyu munsi urandakaje ariko oya mbabarira basi niba nkurakaje ahubwo uze kumbwira nanjye niba hari akantu ujya unywa kagutya nze kuza kukugurira so wamebye se umushahara sinkufite jyana yawe ntabwo nyakina ubwo wanze icupa ryanjye kugira nanjye utazangorera sawa nyine jya ubyihorera wakaringure genda mu kazi nyine sawa nyine ariko ujya umenya ko biriya bintu ntabwo ari byo ntabwo bikorera kandi tuzabipfa rero jya ubimenya hari mu kabari madamu hari mu kabari bari kuganira baravuga bati umugore mataye nza gutekereza nza kwibuka yuko hari mataye twigeze dukunda ndavuga nti byanze bikunze yaba ari ubu nza guhura n'undi muntu ambwira yuko mataye ari we nyawe rero Peter yari ari mu kabari avuga ati uzi ukuntu uriya mwana ni igitoma ese ubwo yarabeshya umugabo ntakijya ku kabari ntakijya ku kazi ntakibona uko yaganira n'abandi rero byagakwiye kuba wisubiraho ukareba uburyo ki wagaruka mu nzira kuko ibyo bintu birakabije rero binatandukanye n'umuco nyarwanda kumva ngo umugabo yakoze imirimo yo mu rugo ubufatanye n'ibyo yego ariko se kumukumira kujya ku kazi uzi ko ari wowe uzakora wenyine kandi bikanarenga ukamutegekera mu rugo ngo nagume mu rugo yewe narumvishe ngo wamumenyeho amaso ubwo nibwo buringaniye ariko se ibintu ndi kumva uvuga ngo Peter ngo mu kabari bw'iki ni ishyari ariko ry'uko nakwanze wumva ko natome kiriya cyane
ubu se arabasha kubaka inzu nk'iyi ngiyi ariko mbumva byaguteye ikibazo umva twumvikane menya ibyawe menya ibyanjye ibintu byo kuvuga ngo nditwara nabi ngo nditwara iki ntabwo bikureba waje kunsura ntabwo waje kumenya ibitekerezo byawe nta nama nakugishije ugomba kubimenya ndi muzima cyane kuva na kera hose wumvaga bitinze ese ko numva diplome ya mbere wari wabonye ugiye kongeraho n'iya kabiri tekereza kubaka izina mu bintu bibi n'ibyo ngibyo usuzugura umugabo wiha kwishyira hejuru dore nuko uzamura ijuru yakubwiye ati njye kukazi njye gushaka umukati n'iki byose warangiza n'umuntu nyamara rero twarakundanye kandi rero kuba umuntu yarakundanye n'undi ntabwo biba byararangiriye hariya umuha n'inama byanze bikomeye rero ushatse wabyumva kuko inama nakugiraga rwose ntabwo nagira ngo dusenyure mugenzi wanjye kandi rwose ufite n'umwana uriya mwana mwabyaye ntabwo rero ubundi muri kumuha ubwo se nka buriya urimajina ko abajije se ati mama ari hehe ko unkorera ibi byose mama aba yagiye hehe utekereza ko icyo umugabo yamusubiza zabigenza gutya umwana abajije ngo ndi hehe ni ukumubwira ati mama agiye mu kazi mama agiye ku isoko n'ahandi n'abanajyaho bose ariko ngende udashima kumenya ahantu gukurikirana ibintu nk'ibyo ngibyo bikakureba ahubwo ngende wumva nanjye nifite gahunda yo kujya kwiryamira taha uzagaruka igihe cy'amasaha yo kuruhuka ataragera kuko ndumva ibintu byatangiye neza nakubonye ngenda kwakira ubwuzu bwose nk'umuntu twari tuzanye kuva kera ariko ubu ngubu ndumva ndambiye pe haguruka ahubwo nkwerekeze tayi rero nakugiraga inama kandi ubwo intumba mara ibintu kandi reka twaranakundanye kandi urumva urugo rwawe rwose rusenyutse nanjye mba mataye isaro ibyo byo gukundana kwawe ubyibagirwe wishyemo nk'aho tugiye tunamenyana dukundana se dukundana biki ibyo nari nabyibagiwe ahubwo nawe nabinyambukije ahubwo ntusongere kwitambika mu bintu byanjye umenye gahunda zawe menye ibisange ntusongere kunyitambika ibyo ntabwo bikureba reba ibyawe uzagenda ukunda bukunda njyewe unyibagiwe uzagenda usanga babandi bo mu cyaro mumenyanye mujya no gusenga mfashe za Bibiliya n'ibiki ibyo ntabwo bindeba haguruka nkwerekeze